感じ。Uite. Și și văzui și și. Și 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 ngiye kwasuhuza neza abakunzi bacu bo kuri Gen Show aho muherereye hose aba diaspora turabashukunda cyane kandi turabishimira cyane aba muri Afrika aba muri Malawi Juste muri Uganda mu Burundi Mozambique Arabia Saudite n'abamwe no kuri by'umwihariko turabashimira cyane kandi turabakunda cyane tutibagiye abanyarwanda bari mu burasirazuba amajyepfo n'amajyaruguru n'ukuri n'umujyi wa Kigali aho Yesu azadusanga niko bakunda kubivuga turabakunda cyane kandi turabashimira gukomeza gukora subscribe share comment like na comment twayivuze se comment nazivuze ya na comment twongiye kubifuriza umwaka mushya muhire na noheri 2023 muzawurye muzabarye none ndabikoze sibyo muzawurye ntuzabarye kandi natwe turabishimira cyane nako tuzi ko tuzawurya ntago uzaturya gukora ngo dushobora sibyo cyane ko hari ibintu byiza biduteganyijemo sibyo ya zabara amateka kuri twebwe kandi kumwe na kibamba wa babamba wa babombo wa babambasi ya mayi nga data ari bibi nje mashushu mabombo mashokolete machi machi meshi cyane meshi yona agize amazina nka iki nka y'indyankwi ishoka rya rindi sibyo karabo kanje kakurya kakuniga sibyo ya nacyo ya gusa ndishimye cyane sheri akufite imbyi neza neza ya ubu ndi kumwe na sheri byiza nkuko namwe mubitwifuriza ndabakunda cyane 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 famiye yacu ntago nyibita inshuti cyangwa se abakunzi cyangwa se abafana nifuza ko na sheri muri icyo tuzadukora cyo tuvuga famiye nimwe famiye yacu nimwe muryango wacu nimwe dufite turabakunda cyane rero mutwemerere tubite umuryango twe kuzongera kuba ngo turasuhuza abakunzi bacu turasuhuza famiye yacu iraha naha ya rero wowe utameze neza urwaye wowe waburaye wowe uri kuvuga ute se noheri bizagenda gute ko tubona nta kintu turakwifuriza ko Imana igucira inzira ikazaguha noheri n'umwaka mushya muhire ukarangiza umwaka wishimye uri mu munezero nta kintu wabuze tukiraho sheri ndumva nshaka gusenga indi mpamvu ndahatwa gusenga urimo guhatwa senga sheri n'ukuri hari impamvu yego mwami Imana yacu Imana ikomeye Imana ikiranuka Imana ishobora byose nta na kimwe cyakunaniye rubasha ubasha byose gitare cy'amahanga turagushimye turaguhimbaje Imana yacu tugushimiye ubuntu bwawe n'ineza byawe tugirira urukundo rwawe ntirurondorekanya guhora ku ngoma utubereye maso gitare cy'amahanga uraturinda uraturwanirira utanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu mwami tutagufite ntacyo twaba dufite tutakwiringiye nta wundi mwiringirwa twagira utadutabaye nta wundi wadutabara kandi utaturengeye nta wundi waturengera mwami Imana abantu biringira bakomeye ariko bakabahemukira umuntu yiringira umubyeyi umubyeyi akamwanga umuntu yiringira umugore yashatse umugore akamuta umuntu yiringira umugabo yashatse umugabo akamuta umuntu yiringira amafaranga ejo agashira umuntu yiringira amagare n'amafarashi nk'uko abakera bigize bayiringira ariko bakorwa n'isoni mwami wanjye mana yanjye twiringiye abantu baraduhemukira twiringiye abantu ndetse badukoze isoni twiringiye abantu baradutenguha twiringiye abantu mwami Imana wo kutwifuriza ibyiza batwifuriza ibibi atari bo bakatwifurije ibibi twiringiye abantu mana batubera abantu ariko wowe wakwiringiye nta na rimwe umukoze isoni nta na rimwe umuhemukira kabone nubwo twe twaguhemukira tukakuvaho tugacumura nta gutinda kutubabarira mwami wanjye
uhabwe icyubahiro kubwo burinzi bwawe uhabwe icyubahiro kubwo iminsi tugejejemo turi hafi gusoza umwaka uhabwe icyubahiro ko ngiye gusoza umwaka ndi kumwe n'umukunzi wangeneye wandemeye uhi ushimwe kandi uhabwe icyubahiro kubwo ibyiza witeguye kudukorera uyu mwaka utararangira ndetse nibyo uzadukorera muri uriya mwaka tubigushyize imbere kugira ngo abari wowe ubigenzura abari wowe ubikomeza kubibamo kuko abantu babijyamo bakabidobya kuko abantu babijyamo bakabivanga bakabishakira ko bitari mana tukweretse na babandi batuzamukira imisozi batagiye kudusengera ibyiza ahubwo bagiye kuzirika turabakweretse kukura bazi ariko ijambo ryabo ryarambwiye ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora habwe icyubahiro rero komeza ubane natwe ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen shiri karame waramutse gute meze neza I'm good akana gacyo turimo kunywa akani yawurt yogurt nane bagiye kugira nange kubanza kugira No ne. Haka no yuzuro tu munsi. Hako. Nako. Nako subu nubwo naba nakarose koko. Sheri wanje munabanyikibuka nuko ukambaza mu gitondo rero ukimbaza uko naramutse kuko hari ye mubona ibintu byose bigatabihinduka. Yo twageze mu kiganiro mbananje kugwamagara. Bita nyine yo twari turi kumwe. Ibintu byose narose biba byagiye. Eba byagiye. Umva mba nitwariwe n'urukundo mba numva nibereye mu nzi. Jo bimbaza kare nyibyo. Kubaza mbere. Okay. Kunda gukunda nange shiri nange kumba numva urukundo rugenda ruzamuka ruzamuka tumbagira neza rero tumbagira ngo twahaye abakunzi bacu kuri yawe eh abakunzi bacu mufataye urute namwe mukanyweho reka tubanywere tubanywere nzi akantu numvishije tubanywere ngo tu eh bira byo kuvuga ngo ugakoresha brad shot tubinywere anniversaire ati tubinywere ati biki tubinywere tubinywere yego sha byose byose babikira ngo tubanywere hanyuma igitaganjwe n'iki ikiganiro tubafitiye yego niho barabizi ko ambaye imyenda bati bibwira icyo ari cyo bakunze bacu simubizi murebe iyo twambaye imyenda ikintu kiba giteganyijwe ni sport ubu tugiye kujya muri sport bakunze bacu uyu munsi turi ku cyumweru car free day kugira ngo nikizajyaho bazabumenye igihe kwakoreye sport okay ikiganiro cya sport nicyo turimo ubu ngubu nicyo tujye gutangira ugiye kunjyana muri sport maze kunywa yawurute umva no nabyo ndi bushobore n'ubundi biba byananye karabyoshye we se kuri kunywa cyane karabyoshye unywa vuba no kumva nasinze nka kanywa wawe mba nasinzira kuko karabyoshye shiri okay twagiye muri sport kajya muri sport ako njyewe mfite ikibazo Mama yawurute yintuza bidasani yanjye strawberry iri iyi nyine ni kara y'umukobwa ureba se ko ari aka pink okay nyine bado batugurani okay sawa ubwo rero tujye kujya muri sport sibyo bakunzi bacu ubushije kwakoze sport ndamutsinda ubu nizere ko nawe noneho ntsinda uyu munsi sure fite kime ndi mu myuka tugiye muri sport mukanya ndaje nkwereke bakunzi wacu ngiye kumusebya uraseba twagiye reka tugende
Berite camendure lenzi. Yeah.
kangahe nago naryami neza nago naryami nago naryami oya manzongere nago naryami neza nago naryami neza wazamutse ntararyama nago nabyeme sawa da cyaka cyane gutyo byabyiza Nu am văzut. Chiri. Ah. Sport yariko. Sport zombishije gute? Yen. No no nabwo koshonye. No no. Asoza ajya buryo untsinda untsinda buri mwanya. None ko usaba wemera ko nzacu kugiye kuntsinda. None nabingeje gute? Munyenda gukubita bya danje. Sibyo? Wemeye? Wemeye. Bajya gutya sasaruti. Nemeye. Kwiteritere nyine sari ko ngumva. Nemeye ndarushye namaboko ntago ari gukora. Uzi rero no Kamwereke kamwihorije ubutaha
utacyo muzakorera shari ari katureke dusazira abakunzi bacu mwakoze kubana na bakunzi bacu turabashimiye cyane kuba mukomeza gukora subscribe share comment na like n'iby'agaciro cyane kandi turabishimangira zirimo gutumbagira zigatumbagira hejuru ciao ciao